Nukuri babyeyi beza, natwe ntituzabatenguha. Ubwitonzi n'ubuhanga nibyo bizaba intego yacu. Kandi natwe tuzahora tubasabira ku Uwiteka tuti: ubarebe neza, ubababarire, ubarebe neza, ubaha umugisha, ubarebe neza, ubaha amahoro. Bihe byiza nshuti bakunze b'urugendo TV. Imana ikomeze kubaha umugisha kudushyigikira, Imana ikomeze kubaha umugisha kureba ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Ndababwira ngo urugendo rwacu rurakomeje. Ndabasuhuje abadukurikiye bari mu Rwanda, mu bice byose, abari hanze y'u Rwanda, ndavuga mu bihugu bya Afurika ndetse n'aba diaspora. Mwese aho muherereye hose buri kureba iki kiganiro, Imana ibahe umugisha. Ushize twarabasuye, twaraganiriye, bafite impano zidasanzwe. Kusabe bwanyu mwaravuze ati tuzongere tubaganirize. Ni na byiza ko tugaruka kubaganiriza kuko barinda gusubira ku mashuri. Ikaze ku rugendo TV. Murakoze cyane. Ariya ni Kamikazi Sharon. Sharon na irakoze Kerry. Kerry. Ugashize ariya ni ndabasenze. Kamikazi niwe yatangiye asenga njye nsubonsenga. No. Tujye gutangira wowe usengera iki kiganiro, sibyo? Uwiteka Mana ihoraho, Mana idukunda, twongeye kugushima kutugejeje muri aka kanya tugihumye ku mwuka w'abazima uhabwa icyubahiro. Turagusabye ngo iki kiganiro kigende imbere n'igisoza amahoro. Turashima izina ryawe, komeza turindire mu buntu bwawe. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Ubundi rero katwinjire, ubu tugiye kuganira ku bijyanye n'umuziki wanyu. Abonye mwamaze no gushyira indirimbo hanze, ariko mbere y'uko turi buze kubizaho byose, reka twinjire mu karirimbo runaka mwatekerejeho kabajemo hafi. Turirimbe hagace gato. Ndaremerewe cyane, mfite umubabaro, ariko nzi uko nyuma y'ibihari Imana. Amarira y'abakiranuka yishimira kuyumva we, ariko nzi uko nawe Imana ibabaza iteka. Amarira y'abakiranuka yishimira kuyumva we, ariko nzi yuko nawe Imana ibabaza iteka. Iyo nayo ni mwe mwayanditse? Ndozanye igitekerezo cyo kuyandika murimo. Kubera iki? Kubera iki watekereje ko nta muntu Imana ibabaza iteka? Kubera nyine nta muntu wavutse akennye kaza rindasaza akikennye. Yizera Imana ntabwo bishoboka. Ubundi se umuntu ntashobora kubaho ameze neza yifitiye amafaranga adasenga? Birashoboka, ariko nyine ndatekereza ntabwo aba yishimye, ahura n'ibibazo byinshi. Ubona gutangira gusenga ungana utyo kuririmba indirimbo nk'ibi bizagufasha iki? Igihe neshutse mvuye mu Mana, kubera ko nyine Imana tuba twaragiranye isezerano, ntago iryo sezerano nshobora kutarisoza, bityo nkahura n'ingorane nyinshi. Ariko igihe nkomeje kuritsembaho byazanzanira amahoro yo mu mutima. Ariko igihe nafite igihe nateshutse ku iryo sezerano, mporana ibibazo byinshi byinshi. Umubungana gutyo, reka tuvuge ko wenda nk'Imana ikakubwira ati uziga urangize kaminuza, urambwiye ko Imana ishobora kubihindura? Imana yambwiye ngo nziga ndangize kaminuza. Kubera ko wenda wateshutse wagiye mu bindi? Oya,
ntabwo ishobora guhindura. Imana yo ihora iteze amaboko igihe wagarukira cyose isezerano riba rigihari. Ariko ni ukuvuga ngo ntishobora gusohora ukiri mu iki byaha. Bisobanuye neza, ndetse n'abantu badukurikiye bazi byinshi kurushaho. Ubwo barajya baduha ibitekerezo babishyire munsi. None tugiye kureba ku ndirimbo zanyu. Bwashize navuye hano mufite indirimbo hari cya zingahe? 12. Nta n'imwe iyongeraho? Oya. Murahima iyo atari guhimba. Yitwa Ndamukunda. Inde yindi yindi nta yindi. Yo Ndamukunda ni inde mwamuvuga mukunda? Uwiteka. Ndamukunda. Gusa nyine ntabwo twari twarangiza kwinonosora. Ni kugira ngo bize uvuga ngo uri umuntu ndamukunda, nuko aba yagukoreye akantu kakunezeza. Ni agake yari yabakoreye akantu yari yadukoreye. Nyine twari twakuye indirimbo muri studio, ariko twatekereje kugihe yari imaze, zari zimaze igihe kirekire muri studio. Twanejejwe nuko Imana yabidufashijemo tukazikurayo. Ubu mugiye kujya ku ishuri, buri muntu wese azajya aho yiga? Harya mwiga ku kigo kimwe? Hoya, buri wese azajya aho yiga. Bibaye ngombwa ko haba nk'igiterane bakabasaba kuririmba, waririmba wenyine cyangwa wamuhamagara akaza? Namuhamagara akaza. Wese kosetse urihagije waririmba? Oya, abwira mama akaza akansabira uruhushya nkatangaza tukaririmba. Ariko ku ishuri ari nk'amasengesho ahari bakakubwira ati ngwino uririmbe. Ntiwaziririmba se? Nkomyi ari amateraniro naririmba. Ariko ubundi nk'umuntu avuze ngo muze mundirimbire, wenda mfite igiterane, mfite ibirori runaka, wenda reka tubyite ko ari igiterane cyangwa se ari umurimo w'Imana, mwamwishyuza? Oya. Akemera indirimbo, urabizi ukuntu biba bigoye guhimba no kugira ute ku buntu wagenda. Gusa harimo iyihe nyungu kuririmba batakwishyuye? Inyungu ni ukumenyekanisha Imana ahantu hose. Nyine ntabwo twakwemera ngo dukorere amafaranga, ni ukumenyekanisha Imana. Imana ntabwo igurwa. Ntabwo igurwa. Noneho reka, mu ndirimbo mwasohoye ni zingahe? Ese hari izindi zisigaye muri studio? Twasohoye ebyiri gusa. Nizo mwari mwabashije gukora muri studio? Yego. Iyo bita ngo iki? Iyo bita isezerano, n'indi bita mu nzu y'Uwiteka. Isezerano n'indi wayihimbye keri? Ni twese twarayihimbye kuko turi babiri. Tujye tubwizanya ukuri. Muhumure mama wanyu, nta kibazo, mumbwire. Ni mwe mwihimbira cyangwa niwe ubandikira? Oya, ni twe twihimbira. Nyuma iyo indirimbo nyine tumaze kuzinonosora neza zizabaye nziza, tukagenda tukazimwumvisha. Katubwira niba ari byiza cyangwa akagira n'amagambo make adukuriramo akatwongereramo n'ayandi. Ku ishuri wari wabona uburyo ujya nk'imbere y'abantu ukaririmba cyangwa ukabwiriza? Kenshi. Babyakiriye ute? Mbere ubundi ni njye mwana muto uhari. Noneho nko ku isabato ari twagiye gusenga, ndagenda nkabwiriza, ndetse no kuri asamburema ndabwiriza. Ngira akazina bakwita kubera ukunda gukora ibyo bintu, kubwiriza bakwita nde? Mama pasiteri. Ukwita mama pasiteri? Ni byiza. Wowe? Njyewe ndirimbira abana, ntabwo ku ishuri bikunda kuhaba cyane ngo bakore amateraniro. Ariko nyine iyo ari nko muri break time, abana wenda ndicara wenda ngatangira kuririmbira inshuti zanjye ababimenya ko ndirimba, nkabaririmbira. Noneho nyine bakagenda babwira n'abandi ati hano hari umuntu uri kuririmba, bakagenda baza gake gake. Indirimbo ugiye kuzitwara ku ishuri, muzazitwara? Buri wese azazitwara? Azazitwara nawe azijyane ku ishuri, muzahitamo baba stari ku ishuri? Birashoboka. Basanzwe azwi mama pasiteri. Bombo byishimiye kuba mama pasiteri?
Mba numva nishimye nyine ko Imana imenyekana kubera ngewe. Kana kubera wowe ni byiza cyane, ni ibintu byo kwishimira. Katwumve akantu gato ku isezerano. Iyo mwasohoye iri hanze abantu banagende, mwahisize kuri YouTube iri kuri channel yande yacu yitwa ngo iki? Kamikazi and Kelia 250. Kamikazi and Kelia 250 ni channel yabo. Mujyeho murebeho indirimbo, mukore subscribe, munazisangiza abandi bantu. Ndashobora no gushyira link munsi y'iki kiganiro kugira ngo umuntu wese abashe kureba iki kiganiro ajye ahita anareba indirimbo yabo nziza cyane basohoye. Ni indirimbo ebyiri isezerano. Reka baturimbire akantu gato yatwumve, mwumve ukuntu isezerano riba rimeze, mwumve n'uburyo isezerano bagomba kuribagarira. Ndashima Yesu wanchunguye, n'amaboko yombi ndamusingiza. Aho yanguye ni kure cyane, iyo taba Yesu simba nyiriho. Yesu we yaguse zera nishe kwiza guhumugisha, maze mwumvikana ko uzayikorera. Bikore maze urebe, hey, izabikora ntabwibeshya. Yesu we yaguse zera nishe kwiza guhumugisha, maze mvikana ko uzayikorera. Bikore mazurebe, izabikora ntabwibeshya. None se iyo umuntu agiye guhimba ahimba bitewe n'ibintu biba byaramubayeho, byarabaye ku bandi bantu, isezerano aya magambo mwayakuye he? Nyine mama yari arwaye bikabije, noneho arangije baramurangiye imiti myinshi ariko yaranze kumuvura, ajya kwa muganga. Nyine icyo gihe mbere atarajya kwa muganga twarabanje turaterana turasenga, noneho mama duhiga umuhigo ko nakira tuzamamaza Imana. Ubu ni ukuvuga ngo muri guhigura? Noneho mama yagiye kwa muganga ajya guca mu cyuma. Mbere y'uko ajya guca mu cyuma nyine yaratubwiye ati ndumva norohewe, ntago nkiri kubabara cyane. Agiye guca mu cyuma basanga nyine ni normal, nta kintu arwaye. Nyine tuhita dushima Imana turavuga ati nyine uko twahize ni nako tugomba guhigura. Urumva nk'ibyo bintu byo guca mu cyuma, yararwaye yaribwaga bagasanga ari muzima, byatewe n'iki? Byatewe n'uko twasenze cyane tukavuga ati Mana aba ari wowe muganga, umubere muganga, umugende imbere, umurinde. Igihe cyose twakundaga kumusengera cyane kuko yaribwaga bikabije. Usenga bimaze iki? Ubundi uriho udasenga ubu ntiwaba uriho unanameze utyo? Oya, iyo udasenga kuriya tubona abakire ubona nyine, iyo ubareba uba ubona ari beza, mbese bakize. Ariko bo mu mitima baba bumva nta mahoro bafite, nubwo tubareba kuriya ariko baba bumva nta mahoro bafite, baba bumva rwose uwabaha amahoro banamuha ubutunzi bwose afite. Twebwe rero niyo waba umukene ariko ugasenga uba wumva ufite amahoro, nta kintu kibi mbese wumva ntacyo wishije, kandi n'Imana mbese iguha umugisha. Amahoro yo mu mutima nk'ikintu abantu basenga baba barusha abantu badasenga, abantu abakiranutse nicyo kintu barusha abandi. Kuba umuntu afite amahoro, icyaha ni iki? Icyaha ni ikintu cyose umuntu akora anyuranije n'amategeko. Amategeko y'iki ya Leta? Yaba ya Leta yaba n'ay'Imana. Ikintu cyose ukora nawe uzi ko ari kibi kiba ari icyaha. Ubu byumva? Ikintu cyose umuntu akora, iyo umuntu ajya gukora icyaha umutima ntabwo umutima wabimufashamo. Ni wenda nk'iyo umuntu abeshye
wenda kiba nk'amafaranga bakamubaza aho yayasize akavuga ati oya, ariko umutima we ubu uri kumubwira ati nyamara wa ushatse wabivuga ko yatwaye wayakoresheje iki n'iki. Cyaha rero yaba amategeko y'Imana yaba n'aya leta, ikintu cyose ukoze ariko ushobora kugihanirwa ni cyaha. Reka twigarukire ku muziki wanyu. Mumaze gushyira indirimbo ebyiri hanze, imwe mumaze kuturirimbiraho nziza biti isezerano. Tunakomeza kubwira abantu nyine bayirebe, igeze kuri YouTube channel yabo. Sharon and Keria 250, Kamikazi na Keria and Keria 250, bajyeho bakore subscribe babashe no kuzisangiza abandi batabashe kuyibona, utabashije kuyibona byihuse ajya hasi muri comments urugendo TV ndabanayisizeho bashe kuyibona byihuse cyane, kugira ngo ukomeze kubashyigikira ubutumwa bwiza baba bafite butere imbere. Kubera iki mwahisemo kuririmba? Kubera iki mutahisemo kujya mubyina? Ese kuki mwahisemo kuririmba indirimbo zihimbaza Imana zisi zose mwumva mutazaziririmba? Oya, kubera nyine ni wo muhigo twahigiye Imana, twahigiye Imana ko tuzayiririmbira tukayamamaza hose abantu bakayimenya. Ndetse iyo umenye Imana na cya cyaha ntushobora kugikora, ushobora kuvuga ati n'undi se ninkora iki cyaha biramarira iki, hamwe no gusenga Imana ya aya mafaranga nayo ngiye kwiba n'undi Imana izayamarika yihorere, bityo ukaba kubera ko wamenye Imana ukaba nyine ucitse kuri icyo cyaha ukakihana burundu. Ushaka ko uri kuririmba uririmbira Imana ukumva ugize isoni z'abantu bari kukureba? Oya, na muntu wakoreye Imana uyu ugira isoni, kuko nyine none se wagira isoni waba uri gutaka umuntu bakubwira ngo nyine mutake ukagira isoni kandi uzi ibyiza yagukoreye? Oya, ubundi uba ugomba kuvuga ushize amanga nyine wirekuye nta soni kandi wizeye ibyo uri kuvuga. Agusezeranyije kuzaguha umugisha nawe wemera kuzayikorera, none ubu uri guhigura iki? Umuhigo wase Imana. Reka turirimbe, tujye kuririmbaga kayi karirimbo kandi mu ndirimbo zanyu 12 murebemo kandi kamwe turirimbe akantu gatoto duhesha abantu umugisha. Twaracunguwe ubwo yajyaga ku musaraba, igitambo gihoraho cyari kibonetse, amaraso y'intama n'amaraso y'intungura nibyari bihagije ngo tube ducunguwe. Twaracunguwe ubwo yajyaga ku musaraba, igitambo gihoraho cyari kibonetse, amaraso y'intama n'amaraso y'intungura nibyari bihagije ngo tube ducunguwe. Mufite amajwi meza cyane, mufite amajwi meza. Ninde muntu wa mbere wababonye mu impano wamenye ko mufite impano yo kuririmba? Ninde wabibabwiye? Ni mama. Imyaka ingahe? Nari mfite imyaka 10 niga mu wa kane, mu wa gatanu. Ufite ingahe? Mfite 12. Mama yatubonyemo impano nyine tugatangira tugenda turirimba buhoro buhoro, nyine tukanahimba neza ndirimbo tukanazijyana kuri radio, noneho tuza kubona noneho byo ko twifitemo Imana. Mama abantu benshi bakajya bagenda babitubwira ngo dufite amajwi meza, noneho turangije nyine tubona ko dufite Imana dushaka no kuyisangiza abandi bose. Ugomba kuyisangiza n'abandi bakabimenya ko Imana igira neza kandi ni na byiza cyane kubana mungana uri mu kigero kimwe. Ibyo byose hari igihe yumva ko hazakorera Imana akuze niyo mubitangiye hakiri kare. Ubu ntimuzacika intege? Oya, ntago ucika intege,
tuzakomeza ikivi twatangiye nyine tuzawukora kandi dufite imbaraga. Mugiye gusubira ku ishuri kwa numva kwa mbere mugomba gusubira mu masomo mukajya ku ishuri mukajya kwiga ibindi bintu byose mukaba mubisize ku ruhande. Impano yawe ufite uzayikoresha gute kugira ngo unafashe ahantu wiga ugire abantu hindura? Impano yanjye nzajya ndirimbira abandi bana kandi mabwira impamvu ndi no kuririmba n'akamaro k'ibyo ndi kuririmba. Nyine nabo bazagenda babyumva gake gake. Hari abantu ku ishuri urafasha? Mvuga ati uyu muntu yakunze Imana kubera njye yaje gusenga kubera ko wenda hari uburyo namukundishije ko gusenga ari byiza, gusenga bifasha. Hari umuntu urigisha ubona uramuhinduye? Wenda hari umuntu nyine mu itorero nka kuriya nko kuwa gatanu twagiye nko gutangira isabato, hari ukuntu badusabaga indirimbo bakandika ku dupapuro bakagenda bakabara njye nshaka ko uyu muntu andirimbira bitewe n'ukuntu bakunze mbese amagambo uba uri kuririmba ndetse akanashyiraho iyo ndirimbo akumva yarayikunze cyane bikamutera gukunda Imana akajya kenshi na kenshi agakunda kukubwira ngo nshaka ko undirimbira nshaka kumbwiriza. Akenshi na kenshi barambwiraga ngo ningenze nzane bibiliya musomere ahantu hanaha. Nawe se wenda urwo n'uruhande rw'umuntu wowe se wowe bigufasha iki uri kubwiriza uri kuririmbira umuntu bikungura iki? Icyo bimfasha ikomeza kuma amahoro ndetse nkanishimira ko abantu batangiye gukunda Imana yatangiye kubwiriza cyangwa se uririmba hari aguha amafaranga? Oya, ku ishuri Ubuzima busanzwe naririmbye ku rusengero barayampa numva ndishimye cyane, nishimira ko bamenye Imana kandi banakunze ibyo ndi kuvuga. Ituro n'ubundi bajye bari guha binyuze ku rugendo TV abantu ushobora kubashyigikira ukabafasha mu buryo byo butandukanye. N'abanyeshuri baba bakeneye ibintu byinshi cyane ushobora kubafasha mu buryo na Imana yaguhaye umugisha aba no kubafasha mu muziki wabo n'uburyo bwinshi bwo kubafasha. Turaza gushyiraho nimero z'umubyeyi wabo kugira ngo ubashe kubavugisha ibintu biba bimeze neza cyane. We hari umuntu waguhaye amafaranga? Bayaduhaye turi kumwe. Barazaga bakabaferisita bakabashyira mu ntoki. Narabaza musanga arangahe? Ntabwo tugiye uko umubare yari menshi ntabwo yari cyane ariko mwafashe ikibo muraturisha? Oya, ntabwo twabaje icyo ngo duturishe. Ubwo mwamuri kuririmba kahe karirimbo? Twari turi mu rusengero turi kuririmba turi no kuvuga umuvugo. Umuvugo muri mwe twembi dushyiriyeho akantu gatoya ku muvugo wanyu warawibagiwe? Oya, turawibagiwe. Akantu gato uvuga ngo iki? Uvuga ku babyeyi uburyo bashobora guhana abana babo ndetse bakanabigisha uburyo bashobora gukunda Imana bakiri bato. Impano nyinshi ntacyo. Reka tuvuge akantu gato ku muvugo twumve ukuntu bimeze. Gushima imigani 23 umurongo wa 13. Ntukange guhana umwana kuko numukubita akanyafu atazapfa, uzamukubita akanyafu maze uzakiza ubugingo bwe kujya ikuzimu. Mwana wanjye, umutima wawe nugira ubwenge uwanjye uzanezerwa. Nukuri umutima wanjye uzanezerwa nuvuga ibitunganye. Babyeyi, barezi, namwe nimudusharirire ngo muduhanishe uburakari bwotsa, mufatanye n'Imana kuturera maze asohore rya jambo ngo umwana ni umwanda uturuka ku Uwiteka, umwana ni impano y'Imana. Kandi iti nguyu umwana wanjye nguhaye ngo umunderere. Reka dushime ababyeyi n'abarezi badasiba kudutekerereza ibidutera itetera iteka ngo tugaragare twambaye dukeye mu maso y'abatureba.
babyeyi barezi erega nibyo koko amaboko ari buguhe uyabona mwiramukanya mwadutekerejeho mwaratuzirikanye natwe tuzabarata batangare tuzabatetera mwishime ikiruta ibyo byose umwami imana azafatanya n'ababyeyi n'abarezi bita ku nshingano yo kurera maze mwuka w'imana manukire kubambika imbaraga nuko imbabazi zagenewe ababyeyi zisohorere mu bana babo babishyurira ubwishingizi mu kwivuza amashuri imirire n'ibindi ni ukuri babyeyi beza natwe ntituzabatenguha ubwitonzi n'ubuhanga nibyo bizaba intego yacu kandi natwe tuzahora tubasabira ku Uwiteka tuti ubarebe neza ubababarire ubarebe neza ubaha umugisha ubarebe neza ubaha amahoro njye biba byandenze nimba nawe byakurenze jya muri komantere ushyireho uburyo byumvishe ariko byo ubuhanga burahari kandi aba n'abana batojwe neza bako bakuriye mu murongo mwiza gutangira gukorera Imana bakiri bato cyane ni ibintu byiza ni ibintu bishimishije ni ibintu umubyeyi wese uri kureba iki kiganiro akwiye gutoza umwana we gusa nyine nta nubwo biba byoroshye hari igihe ufite umwana akamutoza gusenga yikundira football ibintu ntibize koroha cyane ariko buriya nibyo tujye tusengera abana bacu tujye tuba like ibyiza ugeze amahirwe akagira impano yo no murongo mwiza ukayishyigikira n'izindi mpano rero abana banyu bafite nk'ababyeyi mugomba kuzishyigikira yo mubona zishobora gufasha society cyangwa se zishobora nabo kugira icyo zabamarira mu buzima bw'ejo hazaza turi kuganira na Kerya ndetse na Sharon abana bato bafite impano ariko mbere yuko basubira ku masomo yabo tugomba kubanza kubasezera agomba kubanza gusezera abantu mwabyumvise ko basize hanze indirimbo zabo ebyiri murajya kuri YouTube yabo murazireba turaza kubashyirira link hasi muri comment kugira ngo mujye mubasha kuzibona mu buryo bwihuse cyane turugera tugura ku musozo w'ikiganiro cyacu twari dufitanye n'aba bana bafite impano mama wanyu na dadi wanyu ndi mukunda cyane bose turabakunda ntago twavuga ku mwe tumwana tubakunda kimwe ayize muri mama kubera muri kumwe cyane oya na papa iyo tashye turamwumvisha akatumotiva akatubwira ati bana banjye rwose ndumva muri kubigendamo neza nimukore rwose bizaba byiza cyane kwishuri se hari ukuntu umwana afite impano nk'izi mufite usanga ku ishuri wapi ntakigenda oya umwanya w'ibyo ngibyo w'ishuri ni uwo kuririmba byose bigira umwanya wabyo tubiha umwanya umwe n'ibindi tukabiha undi mwanya tuba dufite nyine akanya ko kuririmba n'ako kwiga harya mu rutemyaka ingahe umwaka umwe n'amezi arindwi ufite cumi n'itatu ufite cumi n'ibiri ni akaririmbo ka ambasada muzi tujye gusorezaho iba iri he imana ibiri he igi ibintu byakomeye kwikunda gusa nihishe ibiri he ikabyihorera nabwiba yihishe ibiri kumwe n'abababaye ishaka ngo bace muri uwo muriro bawuvemo bakeye ni mucyo duhumurizanye nubwo twaba turi
bigoye Imana iriho nigeze itwihisha Imana abantu wese wafashe umwanya ukureba iki kiganiro Imana iguhe umugisha cyane reka nshimire Keriya ndetse na Sharon Imana ibahe umugisha cyane kandi mugiye ku ishuri muzabitsinde muzagira uburyo abandi bana bazaberera imbuto nziza namwe muberera imbuto nziza mubonereho umugisha nabo bazababonereho umugisha ayo ni amagambo mbaturiyeho mwakoze cyane namwe mwakoze cyane Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha kuba mwatuganirije kongera kwibutsa abantu indirimbo zanyu na cano bari buzisangeho cano bazisangaho ni Kamikazi and Carrier 250 wasangaho indirimbo ugasangaho ibibwiriza ugasangaho imivugo n'ibindi wabisangaho kandi ugakora subscribe ugashyiraho na comment yuko wabibonye Okay. Ariko mbere yuko gatutu rusoza ninde ashobora kuba hari n'umuntu udukurikiye avuga ati aba bana umuntu ashobora kubashyigikira ashobora kubafasha ashobora kubavugisha nimero ya mama wanyu yatuma kuri WhatsApp kuri 0 7 2 9 3 9 6 2